Hoya rwose Rukundo, reka nkubwire ko wanzonze, nkubwire uko byabanje niyo dore aho nisanze. Shenge, nagukunze kuva kera tukiri batoya, dutabona kondo, kuvama no gutashya byose tujyana, uko dukora ari nako urukundo rukururuka. Amajoro menshi ndara nkurota, umutima wanjye ugenda umbanamo nk'umwana wo guheta. Mfata umwanzuro mvuga ko unyemera urukundo nanakwambika impeta. Kenshi cyane umutima wamatiye kubikubwira, nkiyangira disi nkabigumisha imbere mu gatuza. None dore wabyimbye aho guturika, ndarikubwiye ndagukunda. Nimba muteye neza nka Mariya nyina wa Yezu, nimamo nta Yezu nta Ruganzu, nta Yezu nta Ruganzu, bose barashoboye kandi barashobotse. Mwari nukuri unyemereye nakwijyanira mbari. Umva ko nari narigeze ikinani guhera mu bami, hima Karira, hima Karinga, hima Mazima, kahima Musinga, ariko nkanga. None waranyemeje, waranyemeje umwuzukuru wa Matabaro, uranyemeza umuhungu wa Birasa. Kwikunda mbisimbuza kugukunda, kwitaka mbisimbuza kugutaka. Muteteri mutoni w'abatoya, simba isaro ryanjye ridasondetse naho. Ndetse Samusoni yari umugabo nariya mwe yakoze yo kubeshya dera, njye sinaribasha. Nakubwiza ukuri bigacaho byagaciye, bakamvanamo amaso, bakanyogosha umusatsi, bakumva banabikunze bakantwara amaguru n'amaboko, n'ubundi ngo agakuyamenera urukundo ukayamenera imbwa n'utubwana twayo. Suri kunyumva Rukundo, cyangwa ibyo ndi kuvuga uri kumva ari amahomvu ndi guhomvomva, ukumva wameneka bitavamo? Ho yasigaho kuko sinabaho gasani ka Rosaria. Ni ukuri sinaherukaga kurira burya, kuko nibyo ngushyingura muri kaba ari kwereka imbeba ya marangamutima nahereye kenshi nyahisha, none aranamaje ariyerekanye. Niyo mpamvu ngusabye urukundo, nimba munyemerera dore ngiye kurira. Nukuri mba nemeye nkagukunda nk'inkimwe, ariko sinemeye kuko ubu narafashwe. Ihangane uzabona ukubereye. Hoya se wimakanira, kuko nta n'isaha namara, mu madakika make natahawe n'inshuti ze mukaza kunkingura igihozoza umutima. Ni ukuri uragukunda, ngaho ntacyo wejora, kosora kosora, reba ikigufite umumaro maze unyemere urukundo, twigendere mu muhanda twifataniye agatoki ku kandi, utubonye yiboneye ishusho y'urukundo. Rukundo, burya koko Imana izi guhanga, ndabyemeye. Uzi ko uburyo yaguhanze yakwimye inenge? None iyo utwenze byo binkora mu bwonko, uko uteye byo bikankora mu bwanwa, ubwenge nabwo buti nyamuneka uriya mwana we cakira umushyire mu magu mubyaza abana. Natekereza ko n'urwo ngukunda rukiri mu ibanga, nkumva nakwiyahura nkamanuka mu manga. Rukundo, uzi ko ngutangira ituro buri mwaka, nshima Imana yuko urwo ngukunda rwiyongera buri mwaka? None urashaka kunyanga? Aho yasha Imana yazabikubaza. Bundi muganga mwiza n'uvura umurwayi urembye kurusha abandi, akamujyana muri emergency hati ku gitanda cyangwa mu busitani, akamwiyegamiza kumva uko umutima utera. Agasomyo kamwe buri mwanya ni kimwe mu bigabanya umuriro, ariko iyo umurwayi arushijeho kuremba ni kimwe mu bituma muganga aguma aho mu cyumba kugeza umurwayi agaruye ubuyanja. None urashaka kunyanga? Aho yashambabarira bibarwa ati kunda ugukunda kuko ukunda akunda n'abandi. Hari n'igihe yaba nibande cyangwa yirirwa mu kibindi, yewe na buriya butunzi ugasanga ari igipindi, yewe byaba biteye isoni n'agahinda, byaba bibabaje. Ngaho ntacyo njye nabikubwiye, ndagukunda, ngerageresha ibikorwa ntuma icyo ushaka cyose ndagishaka nitaho cyava. Nishaka amazi yo mu butayu bwa Sara cyangwa ikashe yo mu biro bya Putine, ni inyenyeri ebyiri ebyiri uzishaka zose wazisanga hasi, kuko ukuri ndagukunda. Ngaho nawe nsubiza ukuri niba unkunda, kandi umbwize ukuri niba utanyinuba. Ni ukuri dore ndi kurira. Nukuri mba nemeye nkagukunda nk'inkimwe, ariko sinemeye kuko ubu narafashwe. Ihangane uzabona ukubereye. Maze ndumva utsimbaraye ku mwanzuro wo kumbabaza, aho bukera ndatarara ngenda utazagaruka setu. Umuhungu wa Birasa ndazibukiriye. N'ubundi ngo gukunda utagukunda bingana n'imvura igwa mu ishyamba. Maze wowe ntibikiri n'ibanga, twa dutoma narindi kugutera nkutaka, niwibeshya ko aribyo uraba wibeshye. Rukundo, ngaho genda ndeko nazashaka n'undi amazi akubwiye ngo winyoguye abwira ko nta mbyiro ufite. Humura sinzapfa, nta nkweto ibura iyayo, sinzabura undi upfa agasoni ko nanjye nari mubi. Ngaho igendera Rukundo, Imana izaguhaze uburame. Njye nitwa umusizi Musari ntore byahabye.